Wamukundaga. Ari mu nzu vuba. Ibitiyo z'amafaranga gusa. Kuva mu gitondo. Urimo uranywa. Kuva mu gitondo nta kantu konyine wakoze. Si rwose nawe ntukarebe. Ese aya masaha urayabona? Uzi ko muri amafaranga yose mubonye. Uzi iyi amafaranga yose. Gusa rero kigiye gusiga muringatse. Iyi sima y'Imuhanga uzi amafaranga yose. Yari wanyatse. Sima se hariyo nariye singiyo ntuyera. Ntacyo n'umufuka wakoze. Bose unyivangira ukwiye ubusa. None se nawe wampaye akantu kwanza. Nimuhembesha iyari. Kuko wanzanye. Uyu mufuka usigaye usuzugura umuyede. Wahamagara kuri telefone. Ayokera. Bakubwire ko naza. Simusanga. Iyo mbwa yanjye simusanga. Usanga yaje. Mu dusarane. Abakire bari abakera, abo mu murenge. Ubundi uharange. Bari mu yede y'umukuru. Babeshyira mu nzu. Ko utancikara. Ko twaserera. Ntabwo nakuye mu mwobo kure mu. Ndetse nsiga amarangi. Cyangwa ndi karigasi. Ahubwo rwose kamanze nkubaze. Iyo mbwa y'umukuru yakuze. Ndamubaza. Bavanye ku ndege uje kunkora neza. Aha turi kwa Faraho se? Aho ukeneye amafaranga. Ukeneye. Nkora iki kugira ngo uyahe? Tekereza ko ayo mafaranga ukeneye uzayabona mu gihe bwiza. Umuntu se sindi mu kazi. Waje kunengeka mu kazi kawe. Ariko se bote niba amaze kubumba iriya ntuza ngo dupfuke uno mwobo. Nkaba maze gukora indi sima ngiye kongera kumva indi ya kabiri. Hariya ubu mwashyizemo ibitiyo bingahe bya sima? Ibitiyo. Si ibitiyo 20 se kandi na hano bikaba birimo tugiye gukora kandi. Ubwo ntiyabarushye. Ibitiyo 20. Ariko urabona ko hari isima ikirimo. Urabona hari ibitiyo 20 twashyizemo ibitiyo 20. Ariwo iriya sima, ariwo Dushyiramo umucanga amavuta ibitiyo 50, dushyiramo umucanga usanzwe ibitiyo mirongo ari wowe itanu. kuri kariya kantu wakoresha sima ingana gute? Tutashobora gukora ibintu bikoreka turi abakozi beza. Rero tukibumbe izuba rive kimanyuke. Wowe unyegereze ibintu mu mukozi mwiza. Tukibumbe se izuba rive kimanyuke. Ave w'igiterura kirakomeye. Reba iyi sima, Abana reba se iyi sima. Nyine Gira uruganda. tukibumbe se izuba rive kimanyuke. Gira uruganda rwa sima. Ubwo bose utakiminukamo ngo bwumve ikindi. Aka ni agaki. Iyi ni metero ya bose yako y'umufundo uri hariya. Bapima rero ko bitangana. Twe dukora neza. Ubwo nagukuramo iyo konsoli ihaye byo kutangiza. Bose ariko mukanyuramo ya Ntabwo turi kuri 59. Ubwo ubwenge bwa bucamye si byo birandeba. Icyo mbere no Aka metero kwipima. ntabwo Bose. Ntabwo si ubwo kimana yaje. Undi wese icyo wabaye umukire utazi kubara. Si ikigo. Cyabaye umukire utazi kubara nta Nabigezeho neza. Kandi kangahe? Hasi 60 gafunze ntukabona. Singaka. Arengaho igice. Ahora gacika amaguru. Hasi ho ni kangahe? Urabona ari kangahe? Ayo wa membo wayagombye kuba kwezi nawe ukagera. Abo ni aya nyina y'umuyede. Yabo ni aya rero. Baza gukora umucanga w'inyatsi. Umva cana kandi. Nabangejeje nabi. Ikofi nasize hariya. Ugiye kongera n'umujura. Ikofi nasize hariya iri. Injira mu nzu. Injira mu nzu uzane ikofi yari irimo hariya. Gusa ubu ngize n'umujura koko. Ugiye kongera n'umujura. Mu nda ni kure yemwe. Mu nda ni kure. Umva twebwe rwose nunsaka ntuyibone. Ndamusaka. Nunsaka ntuyibone se. Ndagufungisha. Ugiye kongera Ndagutse n'umujura. amaboko umusake. Itonde njyewe ugiye kongera n'umujura. Aba bantu nkamwe muhora nayo buri gihe. Ubu ugiye kongera n'umujura. Muhora namwe buri gihe. Aho dore nsaka. Sabe wese. Dore. Dore neza hano. Dore ko rwose. Dore. Namwe. Ni imfunguzo. Izi mfunguzo nyine mu wanjye. Ya, izi ni izagera. Ugira inzu. Gusa birakureba. Dore. Ubu siko na njye ndi umukozi mwiza. Wajya umpa n'akazi ariko se. Zana hano, zana hano. Kiriya ni Boss, igiti. njye ndi Kiriya umuntu ni igiti mwiza, kibyimba. ubwo boss, njye ndi Kiriya umuntu kiriya mwiza. ni igiti kibyimba. Yesu ashimwe. Rero ishimwe muri business. Boss, nkubwire, njye bitewe n'ukuntu uri mu byiza, ntunyishyure, ikiri mu kazi rwose ndagukorera. Nakubwiye ngo injira mu nzu. Ntunyishyure. Reka inzu yanjye irarangiye. Rwose ariko twe tuba tubipfuyemo. Irakorwa. Njye nemeye kuguha sawa. Oya, wirirwa rero umusaza. Jya mu nzu uzane kopi. Njyewe nemeye kuguha umusaruro. He numviye ipantaro vuba. Kanetaje. Gira vuba. Ngerekeze. Abakire niko tubaho. Oya, Gira vuba. harimo iki? Ubona hari Gira n'aha. Birabyimbye. Gira aha. Gira. Niba izi ngofero zanyu. Gira vuba. Kino ni ikibyimbye. Wowe kinyereka kiri he? Gira gutya. Yewe, ni igitangaza. Gira gutya. Gira gutya. Asi, Hano harimo ikofi. ngizemo shock mu kuguru, nani ambulance. Hano hari foze iteye icyobo. Ndakunagamo. Bose ndarembye. Uje kwigira inama hano? Ndarembye. Uje kwigira inama hano kwa Mwiza? Gira vuba, manura kano gakuru, hano hantu harimo ikofi. Bose ko nakabaye paralysé. Ahantu harimo ikofi. Kimanure, manura, manura. Manura. Bose ni paralysé. Areza ntabwo abona. Gira vuba. Gira vuba. Ntugakinyuze. Ubu nta nda zirimo. Ndasaba mu Ubu nta mbere zirimo. Nta muntu ukirwaye. Iyi si ikofi. Iyi si ikofi. Ntabwo urancika. Ndapfuye. Ntabwo urancika. Bose ayiwe, uri kunaneka, unaneka, ayiwe, unaneka, unaneka mubiro ni igisebe, unaneka bose, unaneka. Kuramo iyo kofi. Bose, ni igifuko, ni igipfuko. Kuramo iyo kofi. Ni igipfuko bose, no. Kuramo ikofi. Bose, usari kofi uri kubona? Mahano, mahano. Mahano vuba. Ngonyereke iyo kofi. Mahano nayirose. Nayirose. Yes. Narose mfite ikofi yanjye. Mahano. Gira vuba. Bose, ngira kofi yawe pe, bakambeshye, kofi yawe iri ko? Ntabwo umpa ikofi yanjye. Bose, kofi iri. Sohoka vuba. Ubu se ko narose ufite ikofi nibeshye? Nahitwa ni Izo zizambeshye. Nitari. Yavuze ngo taha cariya. Cariya. None nagira ngo- Reka ninjire mu nzu, reka ninjire mu nzu, ndaza mucumukana. Yabonaga yanyinya akanyinya ikigoyi. Izi nzoga ni zo wazinywa. Nyakunywa Nyabarongo we. Inzoga se birandeba? Musigaye munywana tu. Ni ibikureba, ese unyirukanye se sinashye? Ujyane na wa mufundi bene wanyu. Bose akamubwira. Gira vuba. Njye nawe wakomeza kununga umuhoro ngo duserere nawe gusa dupfa ubusa, njyewe ntuzabone ngo wari ugiye ngo si byarambabaje. Sohoka nkwerekeze, njye byarambabaje, ntabwo navuye Nyakariro nje gukina. Ariko abatindi nkabarimo. Abatindi nkabarimo. Wambere mu guhamagara polisi. Nahamagara polisi. Bose kamubwire, nk'ubu cyakukikiriza gato, manze ushoze umupfu ngeze hano muri ruhurura. Nahamagara polisi. Wagusanga mwaho. Wowe mwana wanjye, wowe mwana wanjye. Ye mwana wanjye. Birambwa nagenda nkayitema. Ubu nagenda nkagutema. Nikagende se. Genda vuba. Ndawa mwase. Genda. Genda. Bose.